Yes, reka nizere ko mumeze neza abakunzi ba 3D TV. Amazina yanjye nitwa Emmy Nyawe. Ngushimire wakanze subscribe, ugakora like, ugakora share ndetse ugakora na comment. Turi muri Mr Rwanda. Ahandi ndi Rwamagana nkuko mubona bose abasore bose bamaze guca imbere ya kanama nyemuramaka bose bavuga bababaza bose bagiye bashubiza mu buryo bugiye butandukanye. Batangiye ari abasore 11 ariko kuri liste ubu n'abasore bageze kuri 10 na bane bose baciye imbere ya kanama nyemuramaka. Bicaye hano hanze bategereje ninde muntu uri bukomeze, ninde muntu uri busigare, ese bose bimeze bute. Rero mbere yuko bari bugiye ku bari buze kubabwira ngo kanaka yakomeje byagenze gutya na gutya, nagira ngo rero nifuze ngende bose mbacamo abo nshoboye tuze kugana. Bimeze bite? Ni sawa, ni sawa. Nari nta mutima mubi kabisa. Wumvishije bimeze bite? Kugera imbere nyine bari ubona ko bitandukanye no kusanzwe bibona imbere ya audience ingana kuri ya bisaba kuba wakanguka nyine then ugasubiriza kugira ibyo bari kukubaza. Ukurikije ikibazo bakubajije cyangwa ibibazo bakubajije, icyakugoye ni iki? Urebye nta kibazo cyancharenjinze cyane. Wenda cyancharenjinze ho gato ariko nabwo ni uvuga ngo ni ibisanzwe bambajije itandukanye hagati y'umuhungu n'umukobwa. Nagaragaje ko uretse ibitsina hagati yabo bombi igitsina. Ye. Nuvuga ngo igitsina cy'umukobwa cyangwa cy'umuhungu. Icyo ni ikinyarwanda kimbitse. No, navuze ko icyo kintu batandukaniye ariko ibikorwa umukobwa akora n'umusore yabikora. Ya. Uretse ibitsina byombi nyine bakubajije ngo aho bitandukaniye ubundi babikora kimwe. Mu mikorere ubu ngubu urwego tugezemo ntabwo ari urw'imbaraga cyane, ahubwo mentalite niyo ikora cyane ubwonko. Ya. Witeguye se gukomeza? Nkurikije uko mbibona ntabwo nahita nizeza abantu gukomeza ariko bira oya ikize ndagifite ndakindize ariko bitewe nabo duhatanye nabo ubona ko bitoroshye ariko birashoboka ko nakomeza. Muhungu w'Ibugesera karame kabaye kabaye nta murare se mbona nakize rifite murare ndayifite ahubwo sinzi impamvu utari kuyibona. Uyivuga ikivuga ariko numve nka Mr Rwanda ndi ntore yanga umugayo. Icyo nicyo kintu ukatindira ukabatara mushogororwa na mushomi wacu batasesese. Impamvu ntabivuze nuko ibyo ntabizi kubyivuga. Urumva bimeze bite noneho ubu bagiye kubabwira ngo pass utahe ibaze wavuye hariya mu Bugesera ugataha amaramasa? Byaba ari ibintu bibabaje, nanabivuze na mu gitondo. Byaba ari ibintu bibabaje kuko umushinga wanjye ugamije guteza imbere rubanda nyamwinshi. Byaba ari ibintu bibabaje gusa ntabwo mbyiteguye uretse yuko nanone mbihariye akanama nkemurampaka dutegereje rezilita zabo. Mu bibazo bakubaje ni iki cyakugoye? Nta na kimwe kuko byose nabishubije. Wabishubije? Meya wa Bugesera uramuzi? Ndamuzi nanamusubije. Akarere se ka Bugesera kagizwe n'intara zinga? Ntabwo bibaho. Akarere ka Bugesera ahubwo wambwira ngo kagizwe n'imirenge inga. Uri tayari ndumva umeze neza. Bro bimeze bite? Fresh. Naribi? Ewa ni kuru kabisa. Urumva uri bukomeze? Ewa bro, ndinda komeza kabisa na cyambuze. Ntacyakubuza. Yeah. Ikibazo bakubaje kikakugora ni iki? Kandi kirahari nago. Man, ikibazo bambaye kikanyobira. Ntari niteze. Bambaje ngo ari urana ari amabara agize frog yacu. Ngo ninge nivuga buri bara bisobanuye iki man cyane ne kabisa ndabizi ko cyane ne. Yeah. Teguye gute noneho uramutse ukomeje. Abanyakigaru urababwira iki? Bakubita ubutumwa. Ubutumwa nahereza abanyakigali ndagiye mbabwiye ngo ndabaziye banyiteke. Ndabaziye man. Ndabaziye kabisa banyiteke. Bakwiteke? Yeah. Inshallah. Bimeze bite? Boa. Aho nguwe ngo uturutse ngo ni muri South Africa? Aya, ntabwo ari South Africa. Nyagatare. Waturutse Nyagatare. Hari igihugu numvishije bavuga ngo uvuye. Igihugu ntakihaba. Ugisha ukuri? N'u Rwanda. Cyane. Uri wa Nyagatare uyu munsi muvuye imbere y'akanama nyemuramaka. Wowe uvuyeyo. Byari bimeze bite? Irushanwa bari irushanwa. Iteka nyite gutegereza comment ya nyuma ya judge. Amazina? Rukundo. Witwa Rukundo? Dismas. Rukundo Christmas. Uri bazina? Dismas. Hapana Christmas. Dismas? Yeah. Yes, Dismas. Uri na bazina witwa Rukundo Bone Shaz. Witeguye gukora iki noneho uramutse ukomeje? Ubundi bikorwa birivugira. Iteka n'iteka ni inkomeza hano. Uzatugaye. Uzajya ubibona. Inkimwe yonyine se. Ngire nk'umwe
umunyamakuru sira kubuni gahunda nigira nka munyamakuru ya nigira nka munyamakuru kabisa ya ni neza ariko bo bro yo bimeze bite fresh fresh ako ushobora kubigira isa oya gache gache suko musore wagize isa na za Mr. Man is very good mo gato Mr. Rwanda ariko cyakoze urana tanaza sha ibintu ni ibiki ariko jya werekana abanyarwanda babwiye ati iyi ni kashe aya ni tatu ni tatu tatu ariko jya ubere kubabwira ati ariko babwira ati nge ni gutyo twimurira tutanamenya ngo bimeza bite utwihebye bukare ko turi buze kumva wihebye twihebye kabisa wa muhungu we ni wiheba muri Mr. Rwanda noneho kuzi kuzapfa nanjye nzapfa ubwo wakwiheba bingana aya cyakuza nyine umuntu yirinda kugira ibiratangaza byinshi utaramenya ngo bimeze bite ariko ubundi ntaribi byagenze neza ikibazo bakubajije kikakugora kirahari kuri iki cyetse babajije meya wa kano karere kandi nago mpaba noneho baranaherutse kubahindura ntabwo nari bumumenye kabisa papa wabarime utamuzi bibazi ntabwo nawe ntamuzi ntabwo nawe ntibyashoboka ntabwo bibaho ntabwo bibaho no kuba iyo ugatuyemo umenya umuyobozi wawe ariko kenshi ntiyari mu kandi karere ntabwo yari kubyitaho uramutse noneho ukomeje wakora iki ukurikije imisubirize washubije wakora iki ni igiki wakwihugura ok ndamutse ngize amewe gukomeza nuko rukongera nuze confidence yo kuvugira mu ruhame public speaking confidence no ku improving nyine yo project kuburyo yaba iri convincing cyane yes ni igiki wabwira abanyakigali abanyakigali nuko wabwira abazitabira nuko wabwira ngo don't panic ibingibi ntago bikaze aha yes rero hano haracyari benshi baracyahari yoyo kuranare akoreshimye cyane ngenda ndumva narishye abaza free urumva bitegeze rege 100% umuntu ahora yiga ntabwo umuntu kwiga ntabwo bijya birangira muvuye imbere y'inama cyangwa se muvuye imbere ya ba judge bashinzwe kubabaza ibibazo mwese muri hano urabona abasore bari hano urabona team iri hano bose barashaka gukomeza barashaka pass ijambo rimwe bose wababwira amahirwe masa wowe nanjye kandi ndi muri abo amahirwe masa twese mwese urifuza gukomeza cyane nta kibazo kabisa ndifuza gukomeza uramutse ukomeje afri ni igiki wahindura uramutse ukomeje ubonye pass ni igiki wahindura mbyo nakoze se nta kintu nahindura kuko numvaga yuko ahubwo icyo nayo ahubwo imbaza ngo ndamutse nkomeze icyo nakongera ni iki icyo wahindura mubyo nayo mu misubirize mu mivugire mu migende icyo nahindura cyangwa icyo nakomerezaho icyo wahindura tu nge ndumva nta kintu nahindura kuko ibyo navuze nibyari bindimo n'ubundi nakongera nkabikubwira ahubwo mbajije wenda icyo nakongeraho ku byo navuze ni iki wakongeraho ibyanzamo ni byo nakongera wavuga amazina yawe n'ubundi kandi nayavuze ntago mbizi ntago mbizi amahirwe masa kuri twese ikibazo bakubajije kikakuyobera ni iki nta kibazo bambajije kikanyobera ubundi wowe ko wasubizaga ati namwe ibindi muzayibaze ba papa wanyu na baso namuntu nigize mbwira gutya gusa wabwira umujaji gutya ati muzabyisubiza oya nta n'umuntu nabwiye ngo bazabyisubiza akantu wavuze kagasetsa abantu hari anaka ntacyo ni ukuntu bambajije nyine ngo impamvu banyise Afurika ni iyi ndambwira ati wasanga baratekerezaga nyine ko nzatembera Afurika kandi n'ubundi uzayigenda kubera Imana bimeze bite bro nzawa ntaribi nta kibazo ani mvugisha sinjye urebe guhamana nese na zonzejwe niko mbona wandaka oya ntago ndajya umuntu urakomeza oya nta kibazo bitwaye nta kibazo mfite ugiye kwibona kuri televiziyo y'igihugu inshuro ya kangahe ntago ku Rwanda we ubuse nabe bara ntawo nzi umubare wabyo ntawo nzi umubare wabyo inshuro ya mbere wari uri gukora iki
ntago nabyibuka nkuko niko kwambaza ngo inshuro ya mero kamba kambaro meze tuko nabyibuka ukamba kamba biragaragara uko wakubagana simbizi bizgina na burano wandiraga uvuye imbere y'akanama nyimuramaka muri Mr Rwanda ikibazo bakubajije kikakugora ni iki ntago cyango yaho gimbaza ati ikibazo cyakubajijwe ukakigora ni iki uko njye naje niteguye kubazwa bivuga ngo naje ngo ibibazo ntago byo byaje kungora urumva witeguye gukomeza nicyo cyanzanye ahangaha Yes, rero nkuko mubibona abajaji bavuye guteranya amanota y'aba basore bombi bose hamwe n'abantu batatu n'aba papa babiri ndetse n'umunyamakuru kazi umwe ariko sindi bugende ntabajije uyu musore waje nyuma yaje yanakererewe bimeze bi Yesowa cyane ni neza ni wane ariko ivuge numwe nka Mr Rwanda ubarwa mutubaye Mr Rwanda kugomba kubuza ni ikivu Yes. Ndirutikura ndumushaka utagira imbe yo munda n'ubuntu bwende bwanje nabutikura. Ndi mutangana wa mutangoha wa rugoro wa cyabukombe cya Murasandonyi wa mihigo. Yes. Mihigo urumva umeze ute? I'm good, meze neza ndashimira Imana pe. Uvi imbere y'akanama nyimuramaka. Yes. Uri kwiyumva ute ubaka kanya turi kuganira. Urumva kubera ko twese dutegereje igisubizo cya yego na oya so twese rero dutegeranyije amatsiko menshi y'ibyo akanama kagiye gusohora ara hantu wari wa prayinga bakakubwira ngo oya ku buryo wabumenyereye experience y'indobo reka mbyitegure yego harahari bivuze ngo umenyereye indobo oya erega buriya nta muntu umenyera ikibi kandi nuko nawe ntukakimenyera rero urumva rero nokuri ntago niteguye igisubizo kibi asaje kuko twese twaje hano nabagenzi bacu dushaka passe twese kandi ni nabyo nifuriza abagenzi banje muri rusange yes abana b'ikigali n'abana baba bashabutse cyangwa abajama b'ikigali baba bashabutse cyane bitandukanye wenda nabi naba bashabutse cyangwa nabo muzindi naraba bashabutse cyane ariko kigali numurwa mukuru w'igihugu cyacu bivuga ngo harimo nabana bacanye ku maso koko hariyo ba rutambi hariyo ba super manager hariyo nabande nabande abo bantu urumva ari sawa ni sawa ngiye nabwo babanteye ndamutse mbonye pass ntabwo babanteye ngiye nahagararira Rwamagana nkayagararira neza kandi tukazinegukana ikambo kubera ko na Miss Rwanda burya muheto nawe yavuye hano Rwamagana rero ni kamba rya rudasumbwa naryo Yes, yarahagarariye Rwamagana. Ariko yarari he? Yarango ni wazamusanze. Yego. Ariko no winanga. So urumva rero natwe turashaka iryo kamba rya rudasombwa. Ubwo muheto ni muheto? No mutangana ni wenyine mutangana nawe ugomba kugerukana. Ubwo urahita ubicuma. Harya ni umwambi. Ubwo turi gushaka umwambi. Wabonye umuheto. Yes, yego. Ikibazo bakubajije kikakugora ni iki? Ntacyo kubera ko byose bambajije ku Rwanda kandi u Rwanda ndarukunda nk'igihugu cyandeze cyambyaye ndarukunda cyane rero nta kibazo bambaza cyerekeranye n'u Rwanda ngo kinanire. Turi muri iri rushanwa muririmo hamaze gusohoka raporo ivuga ko abanyarwanda batishimye. Wakora iki kugira ngo iyo raporo ntizongere kugaragara? Urumva byanga bikunda abanyarwanda hari ikintu babura kuba baganirizwa njyewe rero ndamutse ngiriwe ayo mahirwe nkaba Mr Rwanda cyangwa se rudasumbwa nashyiraho ishami runaka ryazajya riganiriza abanyarwanda kubuntu kubera ko abanyarwanda yego nta muntu udafite ibibazo ariko birahari byinshi umuntu akenera uwo aganiriza akamubura kandi yari akeneye uwo muntu wamwumva akamutega amatwi rero njyewe ndamutse ngiriwe ayo mahirwe nashyiraho ako gace k'abantu bazajya bangana cyangwa se bagana bagenzi banjye tukabumva kugira ngo noneho tubakemurire ibibazo byabo hano hari umwogoshi ngo bahaye kontra akabaje muri Mr Rwanda kwa fere bimeze bi Ni sawa cyane. Ngura myoro. Aya nago myoro. Nge ndogosha. Uri umwogosha? Yego. Kubura umukwaferi ubundi ni ndagwa icyo kizere kingana gutya. Byose ni mu mutwe. Umwogosha ukora wogosha n'umutwe. Icya mbere ndi umunyarwanda kandi barashaka abanyarwanda.
Ndurubyiruko umunyarwanda kandi urashaka barashaka abanyarwanda ndurubyiruko barashaka urubyiruko na bindi birenze uvuye imbere y'akanama nyemoramaka ubakakanya bagiye barimo barateranya amanota yanyu n'abajaji munababonye batambuka urumva mu mutima umeze ute aha mutima ndamahoro n'ukuri ku Imana ese nubundi mashini bihinda nubundi umutima nago akomeza guhinda oya ubu navuye mu gahinda Ngo waisiba ni cyamamare numvaga widoga hariya. Oya nago ni doze. Ako nubundi uri cyamamare. Nge n'ubusanzwe birazwi. Birazwi no muri Rwamagana. Abanzi baranze. Uri n'umuhanzi ari. Oya nge nago ndi umuhanzi ndi umufashion. Uri umufashion. Yego. Urumva wiha amahirwa ngayo yo gukomeza? Nka 89% ku ijana. Yego koreje isi. Niko gahundi meze. Niko gahundi meze. Bose oya nakwimye na kontra. Yarayinyimye nigira handi ababa banshaka ni benshi. Niko bimeze. Rero reka mbashimire reka mbashimire mwe mwese mwari mukurikiranye 3D TV amazina yange nitwa Emmy aba bose rero ni abasore bari muri Mr Rwanda bategereje bose kuba basohoye basohokera iyi ntara cyangwa se aka karere ka Rwamagana bari hano ubu tuzava hano muri Rwamagana twerekereza muri Musanze ni ku cyumweru gikurikiye nababwiye ko iri rushanwa nzari kurikirana uyu munsi kuva ritangira kugeza rishoje mu mugi wa Kigali rero aba basore bose reka tubifurize amahirwe tubifurize imigisha no gukomeza ubwo Imana niyo iribuze kuruca reka nshimire Gaspar uba wamfashije kugira ngo ibi bintu byose bagereho nshimire buri muntu wese wakanze subscribe kuri 3D TV nshimire timu yose imfasha aba diaspora mwese reka mbashimire tuzabana muri Mr Rwanda kugeza irangiye twabonye muheto ninde uribuza kuba umwambi muri Mr Rwanda amazina yange nitwa Emmy tubabaze ese muri yumva gute nyuma yo guhagararira intara y'Iburasirazuba mwavuga mwese nta kibazo rubyishimiye cyane mwatsinze murabona mwarushije iki abandi basore bari bari hano ntacyo twaba twarushije ahubwo ashobora kuba bitewe n'abajyanye bahise ibyo bahise bari n'ibyo mwisanze muri urwo rugamba uko mwaje mwambaye siko ubu ngubu mwambaye uwo mwambaro cyangwa se icumu ku muhungu ingabo ndetse
Ese uko wambaye mu gatuza inyuma y'ishati twa kwita ko gutse. Ira kiranga intore n'imikorere yacu. Bababwiye ko ubu ngubu hakurikira hiki inyuma yo gutsinda nyuma yo gutwara ikamba niko navuga. Nyuma yo gutwara ikamba no kuvuga ngo dutegereje ibindi bintu bizakurikira tuzagerageza tuzakora ibishoboka byose ngo tubibonekemo byo twuzuze inshingano zacu ndetse no gukunda igihugu cyacu. Muranyihanganira gato hano turi kumwe n'umwe mu bantu bitabiriye Mr. Africa ngira ngo ajya no muri Cote d'Ivoire ya kare twahoze tuganira mbwira ko ari amahirwe kuba Mr. Rwanda ije kuko ajya muri Cote d'Ivoire yasanze abandi bahungu muri Cote d'Ivoire muri Nigeria muri Ghana ariko we agira ikimwaro kubera ko mu Rwanda nta Mr. Rwanda yahabaga uri imvute noneho nyuma yuko witabiriye ari amarushanwa ukaba noneho nabashije gukomeza muri Mr. Rwanda urabivuze nkuko twaganiriye nishema niby'agaciro kuba platform nk'iyi yose ibashije kuza ku banyarwanda niby'agaciro kuri twe abasore niby'agaciro kuko ahari hose tuzajya cyane dufite abadushyigikiye dufite abaturi inyuma burya iyo ufite fondation nziza nibyo ukora bigenda neza. Dusangizeho gatujya muri Cote d'Ivoire kuko urabihuza n'iri rushanwa kuko ngira ngo ni rushanwa ryiza kandi nk'uko bivuze ujyayo gato wenda byari bimeze gute nyuma yuko nta rushanwa nk'iri ryabaga mu Rwanda. Irushanwa ryose ni irushanwa nk'uko nabikubwiye ntatandikano rinini ririmo gusa icyiza nk'uko nabikubwiye nagiye mu gihugu kitari icyanjye guhatana n'abanyamahanga ariko ibyiza ngiye guhatana n'abanyarwanda bagenzi banjye n'iby'agaciro. Umenye uko uhagaze umenye uko umuco wawe umeze ukamenya no kuwusigasira ukamenya nuko uteza imbere. Uva mu rugo ese ubundi utuye Nyagatare. Nyagatare. Uva mu rugo ni iki waje wahigiye uvuga ngo ni iki ngiki? Ikintu naje nahigiye urebye nukuza nkatana itsinze. Yego. Waje wahigiye mu rugo wababimenye cyangwa nturanabibabwira? Of course. Bagomba kuba babizi. Habagaho amarushanwa atandukanye ubu ngubu haje Mr. Rwanda abantu bavugaga ngo iri rushanwa ntago ryari rikwiriye kuri wowe nk'umusore ababivugaga bavuga ko rikwiriye abakobwa ngira ngo wende n'iryo ryamamaye cyane kuri wowe wabivugaho iki? Ikintu nabivugaho ntago ari byo ni ya myumvire ya kera kuko ubu ngubu ntekereza ko opportunity ije ku mukobwa no ku muhungu hose ari ngombwa kubera ko nyine ni uburingane bwa buringanire icyo nakubwira. Ariko ntabwo yigeze wenda utubwira ukuntu yiyumva nyuma yo gutwara ikamba ese aka karere n'icyo ubona gakeneye uri bugaserukiremo? Ndishimye birumvikana kuba mu bantu bangana kuriya nabashije gukomeza mu ibyishimo icyo wenda nzafasha tuzagenda tuyibabwira uko iminsi mutatu turi kumwe se. Kubisaba no reka tubashimire cyane murakoze.